cyantunguye nuko yanyakirije amagambo navuga yuko atari meza kandi nibaza yuko nabo ni abantu b'abagabo baraza kubireba bashishoze barebe ikiri mu masezerano yanjye cyangwa nibyo mbasaba kugira ngo tutandukane mu mahoro kuko nibaza ko umupira uhuza abantu ntabwo umupira utandukanye abantu zose abayobozi ntabwo bazibonye bo babonye yuko peut-être n'abasuzuguye abanyabugesera icyo nababwira ni ukubashimira mu minsi mike twabanye nabo mu by'ukuri hari ikintu cyanteraga emosiyo cyane kubona abamama bariho barafana ekipe yabo ejo cyangwa ejo bundi bugesera ubundi muzamenya ikibazo kirimo ntago nabonye umwanya wo kubasezera Yes nkuko mubibona rero tukaba turi mu rugo rw'ahantu nyir'urugarahari twibwira hanyuma tubone gutangira kuganira kuri gahunda zatuzanye kugira ngo n'abadukurikiye nabo bamenye icyatugenzaga nita Bisengimana Justin nkuko mwari mubizi narinda umutoza wa Bugesera FC Bugesera byagenze gute ko musa naho kazi kahagaze naho kuko n'umunyandiko bigaragara ko mwatandukanye byagenze gute donc usobanurira abantu ko abantu babisoma mu binyamakuru bakabyumva ku maradiyo no ku mateleviziyo nk'umuntu utarabasha gusobanukirwa n'iyo senariyo byagenze gute kugira ngo utandukane na Bugesera nk'amara igihe gito bo simbizi buryo nabisobanura ariko ni ibintu navuga ko nanjye bisa naho byantunguye kuko nahamagaye umuyobozi wa ekipe ngira ngo tuganire nawe ku bintu nabonaga bisa naho bituma tutabona umusaruro musaba ko twahura aranyemerera mfata urugendo mva hano mu rugo iwanjye mu Musanze njya mu karere ka Bugesera ngiye kumureba kugira ngo mugaragarize imbogamizi ndi guhura nazo mu kazi ndetse n'uburyo dushobora gufata mesure kugira ngo turebe ko icyo kibazo cyarangira kugira ngo tubone ko twabona intsinzi cyantunguye nuko yanyakirije amagambo navuga yuko atari meza uko introduction yiwe yari kumbwira yuko bakoze inama basanga ko dushobora gutandukana iyo umuntu rero akubwiye ibintu nk'ibyo ngibyo ntago uvuga amagambo menshi icyariho ni uko namubwiye yuko nta kibazo kirimo nimba ari wo mwanzuro bafashe icyakurikira rero ni ukureba uburyo twazicyara tukaganira tukareba ibikubiye mu masezerano hanyuma noneho tugatandukana mu mahoro hanyuma nyuma yo kubona ibaruwa gusezerana muri Bugesera iri baruwa n'ubundi yakomeje abantu bakomeje gusirikira bavuga ko nawe wabandikiye ubibutsa ko hari ibyo batubereje mu masezerano mu buryo wenda amasezerano yawe wumva yakandagiwe ni ubuhe ingingo donc izi ngingo zikurengera ku masezerano yawe ubungubu n'izi mu by'ukuri njyewe ntago nashatse kugira ibintu ngo mbigire big deal cyane cyane ko mfite amasezerano mfite n'ingingo zindengera navuga yuko icyo nakoze ni iki ni uko mu masezerano yanjye bivuga yuko mbere yuko tujya mu zindi nzego zisumbuyeho zikemura impaka ari uko tugomba kubanza tukicara nk'abantu bari basanzwe bakorana tukareba uburyo twaganira ku masezerano yananiranwa tukaba twagerageza kujya mu zindi nzego ziri hejuru navuga nka Ferwafa nibyo nakoze nagerageje kubahiriza ibiri mu masezerano kugira ngo ntaza gutambikira nkajya kuregera muri Ferwafa kandi wenda igihe kitaragera cyangwa se abayobozi ubwabo tutarananiranwa cyane cyane ko nabo barabizi neza yuko amasezerano yanjye ateye narabandikiye rero mbagaragariza ingingo zimwe na zimwe batubahirije
ngira ngo nimba mwarabibonye biri mu ibaruwa nabandikiye kandi nibaza ko nabo ni abantu b'abagabo baraza kubireba bashishoze barebe ikiri mu masezerano yanjye cyangwa nibyo mbasaba kugira ngo tutandukane mu mahoro kuko nibaza ko umupira uhuza abantu ntabwo umupira utandukanye abantu nubwo abari akazi ariko nibaza ko mu buzima busanzwe bwa buri munsi abantu bakwiriye kubana mu mahoro ndetse bakanatandukana mu mahoro bigendeye ku masezerano yawe dufite hano kuri kopi wabandikiye ubwira ko kubigendanye n'amasezerano y'abagwaye kubageza ku mwanya wa karindwi championnat iki iracyari mbisi ku munsi wa munani hasigaye iminsi 22 ubona ko wenda byari bishoboka ko umwanya muzawuzaho nta kindi wenda waba utekereza cyaba cyaratumye wenda n'uburyo wenda ikipe ihagaze byaba byarabaye barabyitwaje cyangwa se bikaba nka koze yo kwitwaza kugira ngo ishyigikire ibyo wenda ukeka bishobora kuba byatumye wenda bagusezerera wenda ukabasezerera bitari umusaruro wenda hari izindi mpamvu wenda ziri ku ruhande bo natekereza ko kiri mu ibaruwa banyandikiye bavuze yuko ngo bangiraga inama ngo sinzi kurikize ariko nibaza ko mu buzima busanzwe hari ikintu umuntu aba afite no muri kamere yiwe hari ikintu umuntu aba afite na muri kamere yiwe ikintu kitwa etique ikintu kitwa etique ni ikintu nubaha ntago ngiye nshobora gusuzugura umuntu cyane cyane ko burya umutumwe ntiwigira inama ariko hari ikintu muri kariyeri yacu ya coaching umuntu nawe akerageza gukora kugira ngo yiheshe icyubahiro cyangwa abashe kugaragaza akazi uburemere bw'akazi kiwe ntago ikintu nibaza kikomeye cyane cyatumye banandika biriya ko sa naho nabasuzuguye no buryo bw'imipangire y'ikipe ngira ngo baranabidetaye muri inama ibaruwa banyandikiye ariko nibaza yuko nawe nkubajije ikibazo agakanya ninde upanga ikipe n'umutoza afatanyije n'abamwungirije so urumva rero iyo ubuyobozi bubyivanzemo rero akazi karapfa iyo ubuyobozi bubyivanzemo akazi karapfa iyo aza kuba nka director technique wenda na waba warangiriye inama nk'iyo ngiyo wenda nkabirengaho byaba bifite justification ariko nibaza ko ni n'umuco utari mwiza ku bayobozi b'amakipe kuko iyo uhaye umuntu akazi bumwizeye hari icyo umubonamo nibaza ko byaba byiza yuko umuhereza umwanya uhagije kugira ngo abashe gukora ibyo yigiye ndetse abashe no kwagura ubwenge kuko uyu munsi ashobora gutegura ikipe iri bukine bikanga ni umupira w'amaguru murabizi mwese ejo agategura bikanga ariko uko agenda akina amamatchi niko agenda abona abantu bashobora kujya mu kibuga bakaba bamurwanirira kandi nibaza ko nta mutoza n'umwe wanga intsinzi nta n'umwe ku isi yose nta mutoza n'umwe wanga intsinzi ariko bishobora kwanga ariko byibuze iyo byanze ari wowe wabikoze ugerageza gushaka impamvu kuko njye hari ikibazo njye nibazaga gikomeye cyane eske ibingibi nimbikora kubera ko ubuyobozi bwabimbwiye intsinzwi n'ubundi ikakomeza ikaboneka eske ntabwo bazambaza iyo ntsinzi cyangwa se abari abafana nabonye babasakuza bavuga kocha ibi n'ibi eske ntabwo bazasakuza ni ikibazo gikomeye rero ni ikibazo gikomeye ariko navuga yuko mu by'ukuri bararengereye ekipe yacu nk'uko mubizi twagize ikibazo gikomeye surtout muri secteur defensif twatakaje abakinnyi batatu bose harimo master harimo banke nayisa na waje kugira ikibazo cy'ibyangombwa ni ukuvuga ngo shuwa ya mbere ntayari hari shuwa ya kabiri ntiyari hari shuwa ya gatatu ntabwo yari hari ubwo twakoreshaga shuwa ya kane cyangwa se tugahengeka mu yindi mvugo ariko izo senariyo zose abayobozi ntabwo bazibonye
bo babonye yuko petetre nabasuzuguye kubera ko nanze yuko napanga ekipi nkuko babyifuza ariko nibaza yuko atari cyo kibazo nibaza ko atari cyo kibazo ejo cyangwa ejo bundi ugesera ubundi muzamenya ikibazo kirimo ugesera ni ekipe nziza ifite abafana beza ariko ifite akantu navuga yuko gasa naho bashaka kwinjira ubitabareba ngira ngo no mu ibaruwa banyandikiye haraho bavuga yuko twakoze inama ivuga ko buri muntu wese agomba gukora inshingano ze nimba rero twakoze iyo nama ukongera ukagaruka kandi ukavuga ngo bangiriye inama mu rwego rw'imipangire urumva ubwo bati contradictory urumva rero ni ikibazo gikomeye kiri mu mupira w'amaguru ariko nibaza yuko ofira mezire bizagenda bishira Bugesera ni umwe mu makipe afite abakinnyi bakomeye banafite amazina muri shampiyona y'u Rwanda bamwe baravuye muri igikombe cya Afurika navuga nka Francis ndetse na Chabarara bari bari mu ikipe y'igihugu y'u Burundi ni ikipe abantu mbere y'uko shampiyona itangira twavugaga tuti iraza mu makipe ahangana iraza mu makipe ateye ubwoba ariko abantu bakavuga bati mu buryo bwo kugura abakinnyi hari abakinnyi wenda umutoza yagiye yirekiritira ku ruhande avuga ko abarangira ikipe ko bamufasha hari nabo staff administrative bizaniye hanyuma guhuza umwanya wabo kuba bakina mu kibuga ugasanga wenda abazanywe na komite barashaka ko bakina umutoza nawe afite bo yazanye mu buryo buri tekinika z'uko bakina arashaka kubakoresha icyo kintu ntabwo ubona ko gishobora kuba cyarakugonze ugasanga mu buryo buri general bakinnyi wenda niba kurwaniriye ku buryo ikipe yakabaye byibuze ihagaze mu myanya myiza y'umukino munani bo gusa ikintu navuga kuri iryo jambo umbajije gusa icya mbere cyo kwanza reka nshimire n'abakinnyi ba Bugesera ntago nabonye umwanya wo kubasezera cyane cyane kumva niba ari uwisaha yantunguye mu by'ukuri icyo nashimira cya mbere nuko nabanaga n'abakinnyi neza Vincere yanjye yari imeze neza cyari abo bakinnyi bakuru muvuga bari inshuti zanjye twaganiraga byinshi cyane twapangaga byinshi cyane navuga yuko vraiment abakinnyi ntabwo abakinnyi bari ikibazo ni abakinnyi bakuru arabizi ko ashobora kujya hanze arabizi ko ashobora kubanza mu kibuga arabizi ko ashobora kuva kuri 18 byose birashoboka kuko ni ibintu bagiye bahura nabyo muri kariyeri yabo gusa hari ikintu tugomba kumenya buriya kugira ekipe nziza ntabwo bisobanuye ko ufite amazina akomeye cyane bisaba gukora nibyo tuba dufite amakipe tuba dufite amazina akomeye ariko kugira ngo uzagire ikipe n'amazina ni ibintu bibiri bitandukanye ushobora kuzana ya mazina akaza akagufasha gukora ekipe nziza ariko ekipe nziza ntabwo ari ukwezi kumwe amezi abiri amezi atatu meza bisaba processes bisaba umwanya munini kugira ngo ekipe ibe ekipe urumva ngira ngo ugiye kureba nka 98% abakinnyi bari bari muri Bugesera ni bashya staff technique yari nshya urumva gukora ya ekipe iri sude ya ekipe iri strong byasabaga umwanya byasabaga kwihangana kandi ugiye no kureba na fixtures zanjye nagize muri shampiyona ugiye kureba wasanga mu by'ukuri ahubwo nari ndakomeye kubera ko uretse APR navuga na Etincelles nizo ekipe zansinze sinzibone mu gitego izindi ekipe nkuru zose twarakinaga bien sûr tugahatana bakadutsinda ariko byibuze twabonaga mu gitego nayo yari intambwe kuko navugaga nti nimba mvuye muri iyi fase gutya nk'abandi gukina n'ikipe zikomeye zihatanira ibikombe nkaba mbasha kubonamo igitego byanga bikunda nanjye ninjye muri za ya fase y'ama ekipe yitwe yuko ari muri fase ya kabiri ari muri fase ya kabiri nshobora kugira iki nshobora kuzitwara neza tukabana n'insinzi kuko ugiye no kureba mu ma ekipe twakinnye nayo uretse APR Rayon Sports Police na AS Kigali izo ekipe urebye AS Kigali twaranganyije izindi zose zaradutsinze Marine twagiye iwabo turayinganyiza Marine ntabwo ari ekipe yoroshye ngira ngo
sinikipe ariyo yose zavani nota hariya mu munani igira yes Heroes itware itsinze nani muhanga itware itsinze urumva ko za ekipe navuga ko ziri muri class najya kugereranya na niya Bugesera zose natwe twagiye tuzikuraho amanota ariko ibyo byose suko ekipe yari imbi dashobora no gutsinda nizo ekipe zindi navuga zitwa ko ari inkuru ariko ugiye kureba scenario n'uburyo twagiye dutsindwa ni ibintu navuga yuko byagiye bimbabaza cyane kuko na amaherere yagiye aba swate ku muzamu swate ku mukibakini b'imbere ariko navuga yuko biriya byose buriya yikose ryabaye biba byiza ko bigaragara kugira ngo uzarikosore so navuga yuko abakini ntago byari ikibazo ahubwo ikibazo cyari cyo kwakira biri kuba kugira ngo wenda tutegure n'ibiri imbere yacu kucyo warumbajije cy'umwanya wa karindwi amasezerano yanjye niko abivuga avuga yuko ngomba kuza muri ekipe zirindwi za mbere bampagaretse mfite amanota 8 ekipe yari iri imbere yanjye iri ku mwanya wa karindwi yari ifite amanota 3 ekipe tutarahura nayo kandi muri fase ale twadusigarije match zirindwi ngiye nk'umutekinisiye yewe nawe nako byishoboka no kuvuga ngo ugiye gufata izo match ugafata na fase retour zabisigaye match 22 mu byukuri navuga yuko matematikima umuntu wese arabyumva umuntu wese arabyumva ngira ngo nimba munabyibuka neza Rayon Sports yatoye igikombe ekipe yari imbere yayo yarushaga amanota 18 ariko yavuye inyuma yagitwara no kuvuga ngo byari question yo kwihangana na question yo kugira intumbero na question yo gushigikira umuntu gukorana yes ariko urumva rero yo komite na staff technique badahuje byanze bikunze n'abakinnyi ntago bahuza na staff technique so ikibazo gikomeye namwe nk'abanyamakuru mukwiriye gukorera ubushakashatsi mukibaza eske kubera iki Bugesera buri munsi itandukana n'abatoza eske peut-être wenda ngiye nshobora kuba ndi umuswa reka mbyemere abambanshirije bose n'abaswa ikibazo nyamukuru ni iki kuko burya y'abantu banavugisha ukuri nibwo bigenda neza ubundi ikibazo wenda nk'imbogamizi wowe mu kazi kawe muri Bugesera katumye ibyibuze abayobozi batishimira abandi biri kuba nk'imbogamizi uba warahuye nazo zituruka mu kwa mutarakuri hamwe na administration y'ikipe n'izihe kugira ngo wenda n'uwugiyemo nawe yumvire sada ibaruwa bampaye irabigaragaza inama yabaye yari ku tariki sinibuka neza itariki yavugaga yuko buri muntu wese agomba gukora inshingano ze barangiza bakongera bakavuga yuko nanga kumva inama zabo mu mipangire ya ekipe urumva ikibazo kiri he ikibazo birumvikana ko ikibazo ari administration y'Ubugesera ishaka kuba abatekinisiye barashaka kuba abatekinisiye kandi bakongera bakanavuga bati buri muntu wese akora inshingano ziwe buri muntu wese akoze inshingano ziwe bagahuriza hamwe abafana bakora inshingano zabo administration ikora inshingano zabo staff technique ikora inshingano zabo abakinnyi bakora inshingano zabo nibaza yuko umusaruro waboneka byoroshye cyane kandi niyo utabonetse kuko umupira w'amaguru byose birashoboka umunsi ushobora gutsinda ejo ugatsindwa ejo kanganya byose birashoboka iyo rero byanze munge mukicara mukareba icyo mwakora kugira ngo umusaruro uboneke urumva ariko nimba hari umuntu ushobora kuza akajya mu bafana akagenda akababwira mwebwe mwigaragambye mukora ibi ngibi kugira ngo bigaragare yuko umutoza nta kigenda urumva ko ni ikibazo gikomeye cyane ikindi nabonye hariya hari icyo bita munyangire sinzi uburyo nabivuga mu munyangire ni nka gutya wenda ashobora kuba turi inshuti
tukaza wenda kugirana ikibazo hanyuma nkagenda nkanabwira n'abandi bantu musanzwe muvugana bumvisha ukuntu uri umuntu mubi yego no kuvuga ngo ikibazo kindi nahuye nacyo navuga yuko icyo kintu cyamunyangire cyarandiye cyane cyarangoye cyane ugasanga uyu nguyu niwe wakuzanye uyu nguyu nta uruhare yabigezemo so ibintu muto ngutu twose urumva ko nyine ni utuntu tudutiku tudashobora gutuma umupira utera imbere dushobora gutuma umuntu atera imbere ariko nagerageje kurwana ibishoboka byose natanze imbaraga zanjye zose ku bushobozi bwanjye nari mfite narabukoresheje groupe yanjye ubonaga bafite morale tumeze neza nta kibazo so banyisangagaho yari grand frère petit frère grand frère kuko uje no kureba nama message bagenda banyoherereza abampamagara ubona ko nta kibazo cyari gihari ariko hatudetaye nk'utungu tunarindo ndakubwira twice umupira kandi imbere bareke abatekinisiye bakora akazi kabo nabo bakora kabo ubundi bazabajyaginge ariko ntabwo wajya kujyaginga umuntu kuri journée ya munani ni ibintu buri muntu wese yakumva nta logique bifite hanyuma ibyo mu kugenda dushakisha amakuru twaje kumenya ko iyo umuntu agenda aganira n'abantu bari hafi y'ikipe batubwira ko mu ikipe haba harajemo muri ubwo buryo n'ubundi bwo gukomeza kwinjira mu kazi aho usanga umuntu yinjira mu kazi kundi hari abavuga ko hari amwe mu bayobozi bakoraga ibyitwa betting cyangwa se bagatega ku mikino bakaba banavugana n'abakinnyi kugira ngo baze kugira performance mbi ikipe itsindwe baze kuba barya muri betting nk'uko bisanzwe ayo makuru aba warigeze yumva ni ibintu nange ndi gukorera risaki nyuma yaho ngaho hari byinshi nagomba kuvugana na perezida umunsi duhura nawe ariko ndanatekereza yuko mu minsi iri imbere hari byinshi nzavuga ndashaka kubanza kuganira kwanza n'abayobozi deja ibaruwa na twara yanditse umwavoka wanjye arahari ariko nanze kwinjira cyane mu bintu by'abavoka cyane mbere yuko turavugana na ekipe nibaza ko burya iyo umuntu yakoranye ni nayo kamere yanjye ntabwo nkunda ibibazo n'abantu ngerageza kureba uburyo nimba ukorana n'umuntu mwakorana neza mukanatandukana neza kuko isi irazenguruka ushobora kwibaza ko uyu munsi umpemukiye ariko ejo tukazongera tugahurira ahandi ariko iyo mwabanye neza ushobora no guhura n'umwana wanjye ukavuga iti se w'umwana twarabanye neza nta kibazo reka mufashe nibaza ko kigendere ubungubu ni uburyo ushaka ko tubanza tukaganira tugakemura ikibazo mu bwumvikane nk'uko amasezerano yanjye abivuga nibiramuka byanze umwavoka wanjye nibwo azatangira akazi atangira ashinga urubanza ubwo niba ntsinda azabyakira ngo nawe nimba ntsinda ubwo nabo bazabyakira bazareba uburyo bampereza ibigenewe n'amategeko ariko ubungubu ndashaka ko mbanza kuganira nabo cyane cyane ko nubwo navuye ku kazi ariko ntabwo nabanye nabo nabi bose hari wenda abo tutahuje kandi ni ibintu byumvikana muri gurupe ntabwo wahuze n'abantu bose ariko hari n'abantu ubona ko twahuzaga tukajya inama tukareba icyadufasha kugira ngo tugire iki tubashe kubona umusaruro wa ekipe nibaza ko icy'ingenzi kwanza ni ukuganira
atumara kuganira ibindi bizaza nyuma y'ibyo biganira. Hanyuma n'iki wabwira abafana ba Bugesera cyangwa se twakwita abagesera bose muri rusange? Abanyabugesera icyo nababwira ni ukubashimira mu minsi mike twabanye nabo. Mu by'ukuri hari ikintu cyanteraga emosiyo cyane kubona aba mama bariho barafana ekipe yabo. Iyo nahindukira nkabona ukuntu bariho bararirimba babyina, mu by'ukuri byanteraga emosiyo. Nabasaba ko bakomeza gushyigikira ikipe yabo, ishobora kuba iri mu bihe bibi, ishobora kuba iri mu bihe byiza, ntibakayiveho kuko umufana mwiza ni uwakira insinzwi, insinzi no kunganya. Bagerageze bashyigikira umutoza waje, ni umutoza mwiza. Umutoza nibaza ko nawe ashobora gukora byiza, ariko nawe nibatamushyigikira urumva ko nawe rezerita nayo ishobora kuba ikibazo. Ariko nibaza ko bashyize hamwe komite, abafana, abakinnyi, nibaza ko ntacyabananira. Ikipe ni yabo, twebwe tuba tuje gukora akazi, ariko ikipe ni yabo. Nibayishyigikire rero mu byiza no mu bibi, kandi bajye bagerageza gushishoza, bajye bashigerageza gushishoza no kusesengura kugira ngo ushokure umufana ngende umutoza, ariko kambwira wenda amagambo atari meza kubera ko wenda wayabwiwe, kugira ngo wenda njyewe mbe blesse, ariko ejo cyangwa ejo bundi n'ubundi dushobora guhura n'ubuzima butari bw'umupira. So biba byiza yuko iyo umuntu akubwiye ikintu cyangwa se umuntu agutuma ikintu usesengura, byiza ko usesengura ukamenya ibyo uvuga n'ibyo utagomba kuvuga, ariko ntibivane yuko ugomba kugira iki gushyigikira ikipe yawe, kuko buriya Abanyabugesera bakunda ikipe yabo cyane, ariko Abanyabugesera bakunda ikipe yabo kandi ni nabyiza. Nibaza ko nicyo nubwo butumwa nabagenera, kandi ko naba naragiriye nabi cyangwa nabwiye nabi, aka ni akanya keza ko kuvuga ngo nambabarire, barebe ibyo nabakoreye byiza, nimba hari ibyo babona ibi babishyire ku ruhande, cyane cyane ko mu buzima nta muntu uri parfum. Ariko ntekereza ko ntabwo byari bibi, icyari gisigaye kwari gukora tukareba uko twarenza ku byo tuba tumaze gukora. Visitire, reka tugushimire. Urakoze cyane.